Reka mbashimire bakunzi ba BTN TV, nizera yuko mumeze neza cyane, nizera yuko aho muri hose mukomeje kugenda mugubwa neza. Twebwe rero tukaba tuje makuru y'imikino, aho tugenda tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye. Nshimire Latifa ndetse na Liliane mwazindukanye muri BTN Morning Live, ndetse n'umutumirwa bari bafite agenda baganiriza kuri byinshi bigiye bitandukanye. Twebwe rero tukaba tuje makuru y'imikino nk'ibisanzwe, aho duhera hano mu Rwanda, duhera muri ekipe ya Rayon Sports. Muzi ko muri weekend kuva kwa gatanu ubundi ikinyobwa cya Skol cyagiye gitangira gutanga ibiribwa bijya bitandukanye ku bakunzi b'ikipe, ku bakinnyi b'ikipe ya Rayon Sports ndetse n'amafaranga. Iki ni igikorwa rero kitishimiwe n'abantu benshi bagiye batandukanye, cyane cyane binyuze mu bamwe mu bakunzi ba Rayon Sports batigeze bishimira iki gikorwa, bakavuga bati Skol ntabwo yakwiye gukora iki gikorwa itabanje kukimenyesha ubuyobozi bwa ekipe. Abandi nabo bakavuga bati uyu ni umuterankunga wa ekipe, agomba gukora icyo ari cyo cyose, kubera yuko sintekereza yuko n'ubundi ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bwari kwanga yuko iki gikorwa gishyirwa mu bikorwa, kubera yuko barabiza ubuzima bakinnyi babayemo n'ibindi. Gusa binyuze muri fanbase, fanbase ntabwo yigeze yishimira iki gikorwa. Bavuga bati mwagiye kubanza kuvugana na ekipe, bakavuga bati rero ekipe cyangwa se ubuyobozi bwa ekipe bugomba kubaza ese Skol ifite uburenganzira bungana gute bwo kuba yakora igikorwa nk'iki ngiki, abantu batabanje kukibwirwaho cyangwa se batabanje kugira ngo bakimenye. Ngira ngo ibi ni bimwe mu byo fanbase irimo igenda ibaza, ivuga iti ubuyobozi rero bwabasha kuba bwabaza abafatanyabikorwa impamvu babikoze gutyo. Mu gihe kandi none nakubwira yuko ku ruhande rw'abakinnyi bo barabifashe iyi nkunga, barayifashe nuko byavugaga ngo umwe wenda ngo babiri ngo batatu banze kuyifata ngo ekipe itabizi, ariko abandi bose barayifashe. Ku ruhande rwa kapiteni w'ikipe ya Rayon Sports ari umufana nabonye wabivuze, aravuga ati njyewe nyobora abakinnyi mu kibuga ariko simbayobora mu ngo zabo. Ati uko abayeho ntago mbizi kuri ubu ngubu. Ati kandi ntekereza yuko nta n'umwe wigeze ahabwa ubufasha ngo abwanga, ni ikigaragaza yuko bari babukeneye. Ati rero ntawe nyobora mu rugo rwe, bayobora mu kibuga, ariko buryo iyo bigeze mu rugo rw'umuntu aba ari we responsable w'urugo rwe. Ati rero ntago ntekereza yuko ari ikosa bakoze ibi ngibi. Uwo bita Drissa Danyogo yavuze ati njyewe nakubwiza ukuri maze amezi atatu ntahembwa. Ngira ngo ngibi urabivuga ati ari uwo warita umufana w'amaje wita Bruce Ndahiri wavuga ati muvandimwe rero ati ndashima boss, avuga Skol, boss wa Skol avuga ati ndamushima kubera yuko yanzaniye umuceri, yanzaniye umuceri kugira ngo mbeho. Ati ndi umunyamahanga hano i Kigali, ati nta famiye mpagira, ati ubuzima ati n'ibintu muri rusange birakomeye kuri ubu ngubu. Ati rero abaje kuduha support, ati ndabashimira cyane, avuga Skol, avuga ati ni abantu b'abagabo cyane. Ubwo rero dutegereze turebe yakomeza avuga byinshi. Uyu ni Drissa Danyogo umaze igihe muri ekipe ya Rayon Sports, wasinyemo amasezerano, nubwo wenda ibi bihe byahise biza nta kintu, ariko umwe mu bagabo ubona yuko bavuga bati byanga bikunda tuzafasha ekipe ya Rayon Sports. Uwo ni Drissa Danyogo, umusore uri Cote d'Ivoire. Tuve ahangaha tunyarukire muri Kiyovu Sports. Kiyovu Sports nayo muri weekend bahaye abakinnyi babo inkunga yo kubafasha muri iki gihe kugira ngo bakomeze ubuzima bukomeze bugende neza cyane. Aho rero baje guhabwa ibihumbi 30 buri mukinnyi. Aravuga ati mugende nyamuneka murebe uko mwamubayeho muri iyi minsi. Ibihumbi 30 rero urumva yuko barimo babikenyereho, baravuga bati mube mubayeho. Siyo ekipe yonyine ya Kiyovu Sports kuko na ekipe ya Gicumbi, ekipe ya Gicumbi nayo yahaye abakinnyi bayo ubufasha bw'ibihumbi 40, irababwira iti namwe mugende mube muriho nyamuneka mube murwariza kuri aya ngaya, dore iminsi ntabwo imeze neza cyane. Na ekipe ya Gicumbi rero na Kiyovu Sports mbako zakomeje gufasha abakinnyi bazo. Mu gihe kandi twava aho ngaho tukerekeza kuri shampiyona y'Abarundi, shampiyona y'Abarundi. Iyi ni inama yari irimo iba bavuga bati shampiyona yabo igiye kuba, barashaka kuba bayisubukura, si barashaka kuba bayikusubukura igakomeza. Dore ko bavuga bati n'ubundi shampiyona yacu ntabwo yari ihagaritswe kubera coronavirus, ahubwo yari ihagaritswe kubera ibikorwa byo kwiyamamariza byari bigiye gutangira hariya mu gihugu cy'u Burundi.
turebe rero ese gusa nago turamenya ngo izatangira ryari bunabonye rwose ikikorwa cyangwa se coronavirus nta kintu ibabwiye ariko navuga nti reka dutegereze turebe ese izatangira ryari siyo nyine ko no mu gihugu cya Tanzania nabo baravuga bati championa yabo bashaka kureba uburyo bayisubukura biciye kuwo bita president w'iki gihugu aravuga ati championa nge numva yasubukurwa igakinwa nta bafana barimo bakajya bakurikira ku mateleviziyo ati rero naho kureba abajyanama banje ese baramfasha iki cyangwa se baranize inama bangira cyangwa se batuma iyi championa ikomeza mu buryo wenda butanduza butakwanduza abantu ariko kandi championa igakomeza igakenwa ndetse ikarangira so dutegereze turebe rero ese iyi championa ya Tanzania yo izasubukurwa ryari ntago turamenya ngo izasubukurwa ryari ahubwo dutegereze turebe uko bizaba bimeze naho ubita Diouf Diouf we yavuze ati mu kiganiro yagize ku munsi we muri weekend yarimo avuga ati ndabizi neza yuko ubita Samuel Eto'o fils ndetse na Didier Drogba babaye bakinnyi beza batwaye n'ibikombe byinshi bije bitandukanye ariko ntago bigeze bandusha impano nje ntago bandushaga impano uriya niyo nibyo ubita El Hadji Diouf uyu musore wageze muri kimwe cya kane cy'igikombe cy'isi bari kumwe n'ikipe y'igihugu ya Senegal muri 2002 yavuze ati rwose ati ntago bandushaga impano bari yangiyewe ati nubwo mwabona kuriya naho ubita mu Moses Soko uyu ngwe kinyama ikipe agiye atandukanye yarimo nka Liverpool nizindi zo mu Faransa na za PSG uyu munsi soko rero yatangije igikorwa cyaho bita Ilbe Jeunesse Academy muri Ilbe Jeunesse Academy arefatanije n'uwo bita Idrissa Diabila batangiza igikorwa cyo gukusanya ibiribwa kugira ngo bifashe abatabifite hariya cyo cyangwa se kugira ngo abatabifite kubera iki cyorezo cya coronavirus babashe kuba babafasha tuvanga tujye kuri Napoli ngo ntabwo izumva igiciro cyari cyo cyose kizaza ko bita Fabian Ruiz uyu musore ngo ntabwo bashaka no kumva abavuga yuko ashobora kuba yabakinira nubwo equipe nka FC Barcelona ndetse na Real Madrid zikomeje kugenda zimwifuza cyane Fabian Ruiz mu gihe Leicester City umukinnyi wabo kina mu kibuga hagati wo bita Wilfried Ndidi uyu numusore w'umuhanga cyane ariko akomeje gushakwa na equipe cyane cyane ya Paris Saint-Germain ikomeje kumwifuza rero ivuga iti twamujyana byanga bikunda ese bizarangira bamujyanye nta bamenye reka tugireze turebe kuko abakinnyi benshi ba Leicester City nabonye barimo bayifuzwa n'ama equipe agiye atandukanye ese bazamujyana nta bamenye reka tugireze turebe mu gihe kandi twavangaha tukajya muri equipe ya Arsenal nuko umusore wa Arsenal Newcastle United ndetse na West Ham United zose zirashaka umusore w'equipe ya Real Madrid bita Luka Jovic yavuye muri equipe ya Hertha Berlin umwaka ushize aza muri equipe ya Real Madrid ariko muri Real Madrid ntago byigeze bimukundira ntago byamukundiye rero Luka Jovic arimo arashakwa n'ama equipe mu gihugu cy'Ubwongereza cyane cyane ko bamushaka nk'intizanyo kugira ngo barebe niba koko ashobora kuba yaza kubakinira naho Arsenal nako tujye kandi uko bita ikinyamakuru Mundo Deportivo kirimo kiravuga kiti uwo bita Ivan Rakitic ama equipe yagenda mwifuza menshi ntagashobora kumubona kubera yuko ni umusore uhembwa umushahara mwinshi uhembwa amafaranga menshi equipe yonyine nabonye irimo imwifuza cyane kandi ngo ishobora kuba yakwafodinga igiciro cye cyangwa se amafaranga ashobora kuba yahembwa ni equipe ya Tottenham Hotspur ubwo rero dutegereze turebe se uyu musore azajya muri equipe ya Tottenham Hotspur nta wamenya gusa arimo yifuzwa n'ama equipe nka Atletico Madrid ama equipe nka FC Sevilla yose arimo aragenda mwifuza ariko aravuga ati ahembwa amafaranga menshi kandi ntago dushobora kuba twayatanga gira ngo rero ibyo ngibyo nibirimo bigenda bivugwa kuri uyu musore urimo ushakwa n'ama equipe menshi cyane muri equipe ya Barcelona maze imigiye kinene n'ubundi yayigezemo avuye muri equipe ya FC Sevilla ese uyu musore azagana hehe nta wamenya reka dutegereze turebe aho azaba yerekeza mu gihe kandi twajya nanone twavanga tukerekeza ku musore w'ikipe ku bandi basore bagiye batandukanye Inter de Milan uyu ngwe none Inter de Milan ngo irimo irashaka kuba yagerageza kuba yabona Paul Pogba iravuga ite se turamutse turugurishije uwo bita Ivan Perisic tukagurisha Mauro Icardi ntabwo ku giciro cy'amafaranga dushobora kuba twajya aho hariya natwe ngo tube twakompeta n'abandi uyu musore Paul Pogba abe yakina hangaha uyu musore wifuzwa cyane n'umugabo usanzwe utoza ekipe ya Inter de Milan bakaba bamwita Antonio Conte watoje n'ikipe ya Chelsea tuvanga tunyarukire muri ekipe ya Manchester United abangaba rero ngo barashaka kuba bagomba kuvugana no bita Marcos Royo kubera yuko aho bamutije muri ekipe ya Estudiantes yariya mu gihugu cya Argentine uyu musore ntabwo arimo aritwara neza kubera yuko bamufotoye bafashe video ari kumwe n'abandi basore b'inshuti ze barimo banywa amatabi bavuye muri lockdown aho bari barimo banywa amatabi banywa inzoga n'ibiki byose barangije bashyira kuri social media uyu musore rero
rero ekipe ya Manchester United imaze kuyibona gutyo yavuze iti turaguca amafaranga cyangwa se tunaganire nawe kuko ni ntizanya muri Estudiantes bera n'umusore ukiri ukinira ugikinira iki ukiri wa Manchester United. Nao kandi ubita Dimitri Berbatov muri weekend yagiranye na ikiganiro n'umunyamakuru umwe yariya baramubaza ati se muri Manchester United twabonaga uri umuntu ukunda kubutebeje cyane ukunda kuba ugenda buhoro ariko ugatsinda ibitego aravuga ati si bwarubunebwe n'iki aravuga ati ntabwo bwarubunebwe ahubwo ni smartness ati kuri njye niko numvaga ko ngomba gukina kandi numva meze uyu mwingi bireho nibyo yaje kugenda atangaza. Naho kandi ministry w'igihugu cy'Ubutaliyani ushinzwe football bakaba bamwita uyu nguyu rero bakamwita Vincenzo Spadafora uyu nguyu yavuze ati mbabwije ukuri byaba nubwo ama equipe ari butangire imyitozo uyu munsi ati byaba naba nihuse ndamutse mbabwiye yuko tuza champion izatangira itariki niyi ati ni ibintu bisaba kugira ngo twicare tubitekerezeho turebe uko byagenda tuve ahangaha kandi tunyarukira none muri uwo bita Ronald Koeman. Uyu Ronald Koeman muramunsi cyane yatoje ama equipe menshi agiye atandukanye yatozaga equipe nka Everton ubu ngubu no mutoze kipe y'igihugu y'Abaholandi ayimazemo imyaka ibiri muri weekend rero yaje kubajyanwa kwa muganga avanwe iwe mu rugo cyane cyane kubera ngo yaribwaga cyane mu gatuza baravuga ati ni ikibazo cy'umutima yaje kubajya ariko ntago cyari gikomeye cyane yajyanywe kwa muganga rero baza kuba bamwitaho mu gihe kandi twajya ku mu skipper cyangwa se kapiteni w'ikipe ya Tottenham Hotspur bakaba bamwita Igor Lis yavuze ati ntababeshye rwose ngiyewe iki gikombe cya shampiyona tutagiye mu bintu byinshi bagiye Liverpool igitwari kuko yaragikoreye aravuga bati Liverpool nta yindi equipe nkayo navuga cyangwa se nabona yitwaye neza kuri ubu ngubu ati igikombe nibashaka bagifate bagiterure bakijyane hari Anfield kuri iriya stade bakihe baselebure kubera yuko baragikoreye cyane uwo ni Igor Lis. Mu gihe uwo bita Matteo Darmian uyu nguyu ni umusore wakinira ekipe ya Manchester United ubu ngubu bakina muri Torino hariya mu gihugu cy'Ubutaliyani yavuze ati Marcus Rashford kuva yagera muri ekipe ya mbere yaradutunguye twese n'umwana wari uzi icyo bita umupira cyane ati agenda yimprovinga buri munsi ati n'ubu ngubu abantu ngira ngo murabibona yavuze ati rero uyu musore icyo mbona nuko azava mu mwe mu bagabo bazagira gute bazagira kamaro gakomeye cyane muri ekipe ya Manchester United ati ndamubona ku rwego rumwe na Kylian Mbappe bari hanganira Ballon d'Or ati nirwo rwego mumubonaho ati koko abandi bose ndabona barahanga hatari ko uyu musore Marcus Rashford nkurikije uburyo yevoriwa no ku myaka ya 22 aracyari mutoya ati we na Kylian Mbappé rote nibo mbona mu minsi iri imbere bazabarwanira Ballon d'Or ya hano ku mugabane w'Uburayi ndetse no ku isi muri rusange. So ngira ngo nibyo ngibyo rero twaba tubabwiye reka mbashimire cyane mbabwire yuko amakuru y'imikino ku buryo burambuye ni ku isaha y'isasa muri Sport Zone no ku mugoroba ku isaha y'isamo yangira ngo murabizi ko gahunda ubu ngubu zimeze ariko nkuko zimeze samo ya nabwo turabagezaho amakuru y'imikino ariko no mu makuru yacu ya ninjoro tuze kubagezaho amakuru y'imikino umunsi ko tuba dufite iminota byibuze itanu yo kubagezaho amakuru arimo agenda avugwa muri uyu mugoroba y'imikino agiye atandukanye reka mbashimire rero.